Mbanje kubasuhuza mbahane ikaze mwe muri kureba nkiza Mebre TV muri kano kanya ndizera ko ho muri mu bice bitandukanye by'iki gihugu cy'u Rwanda namwe muri nyama imbibi zacyo ndizera ko ho muri na gahunda murimo ziri kugenda neza nkuko mumaze kubimenyera rero ni muri ya gahunda yo kugura no kugurisha imitungo itimukanwa amazu ibibanza amasambu n'ibindi ahangaha nkabiri muranga mwiza mugiye mufite gahunda yo kugura cyangwa kugurisha kimwe muri ibyo bamwe mu bo tumaze gukorana ngira ngo namwe muri abahamya babyo Uyu munsi rero tubabereye mu karere ka Nyarugenge umurenge wa Mageragere ariko nyemerera mbanze makuyoboreye kuri wowe utahazi njye kuyobora duturutse inyamirambo dukomeze nitugera kuri RP dukate ibumoso twerekeza aho bita rwa Rutabura dukomeze tugere hafi cyangwa se ahari ibiro by'umurenge wa Nyamirambo cyo nicyo kirekezo rero kitujyanye kuri inyubako iri Mageragere ni ku birometro bice uvuye kuri kaburimbo kandi n'uwo muhanda ukomeza uza ahangaha kuri inyubako urimo urashyirwamo kaburimbo ni hafi na ahantu uzishimira gutura inyubako rero iri mu kibanza gifite metero kare 415 urumva ko ni kibanza kisanzuye noneho iyi nzu ifite ibyumba 4 salon na saramanje cuisine stoke ikagira dushe na toilette 3 imbere mu nzu inyuma mu gikari ifite igikoni ikajya n'ibindi byumba biri byo kuraramo ikagira dushe na toilette byo hanze inyubako rero iri kugurishwa amafaranga make kuri wowe umaze iminsi ushaka inzu nziza kandi iri ku giciro gito yingiyi ntigucike kuko iragurishwa miliyoni 38 z'amafaranga y'u Rwanda duhamagare kuri nimero uri kureba munsi y'ivideo ubundi gahunda yawe yose igende neza Kuri wowe rero uje kuri nkiza Mebre TV ari ubwa mbere ukaba wishimiye ibyo dukora ntutambuke udakoze subscribe ni kuri iryo jambo ry'umutuku riri munsi y'ivideo ukandeho kugira ngo ujye ubu wa mbere mu kubona ibyo tugufite tukimara kubishyiraho inzu rero ifite ubusitani ifite parikingi bega na ahantu heza uzishimira gutura fata akanya gatoya rero nawe ukurikirane iyi video kugira ngo ubashe kwihera maso ubwiza bw'iyi nyubako noneho uzaze ariko ibyibanze wabibonye murakoze mukomeze kugira ibihe byiza